murakaze neza kuri channel yacu ya Gasusuruko TV. Urubuga tubagezeho ibiganiro bigiye bitandukanye nk'uko mumaze kubimenyera. Tubanje kubasuhuza aho muri hose. Uyu munsi rero twabateguriye video y'uburyo wateguramo ji ya kokombre, kandi murabizi ko ari umuti nyine, kandi nanone hari n'abayirya kuko bayikunda cyangwa se bakayinywa. Rero ngiye kubereka uburyo ushobora gukoramo ino ji. Turaza kwifashisha kokombre, noneho tuze kwifashisha na tangawizi, noneho twifashe n'amazi y'akazuyazi. Nibyo byiza kuko amazi akonje ntabwo aba ari meza ku bintu ugiye kunywa, kuko si meza ku mwijima. Niyo mpamvu turaza kwifashisha amazi y'akazuyazi, tukifashisha na blender nk'uko bisanzwe turi gukora ji yacu. Muze gukurikira rero. Njyewe nitwa Josiane Iradukunda, ngiye kubagezaho iki kiganiro. Ni kigufi cyane, muze kugikurikirana kugeza kirangiye. Reka dutangire. Ushaka kunanuka iragukorera kabisa, ikora umuti. Sawa rero, Imana ibarinde. Jye na Josiane Iradukunda, bye.